Nese ushaka ko mbafotora gute? Njyewe mumfotora ndi kunya. Ngaho nya rero. Ngaho nya ngufotore. Ko ntabwo nari kubona umuhumetso se. Ngaho fata posture. Fata posture nyine ngufotore. Nifotore se? Nifotore? Si ubwo ni umubuno cyangwa ni umugongo? Ariko n'ubundi wanza waneye. Waneye. Mukuremo ikabutura. Fata posture. Ugiye kujyaho umwe umwe. Yicayemo. Shaka fata posture yawe. Posture. Eh. Sawa. Hagiye nawe jya ufata iyawe. Ntabwo ari kujyaho Patrick. Fata iyawe posture nyine. Nta kibazo, ngiye kampani. Fata isekeje ariko man. Isoni ko tujyemo turi babiri. None yajyamo na Pazo, Pazo nawe jya ufate Njye posture bose yawe. nafashe posture. Jyamo post Pazo. Abonye Pazo? Ngaho nanjye Yola. Nanjye mfata indi. Batemo nyine. Ushaka indi se? Eh. Seko mbona wambaye mu buno man. Niyo mfata posture.